Hello, hello, muraho neza, mumeze mute, nizere ko mumeze neza, muri amahoro, abo hirya no hino, nizere ko mumeze neza, bari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru, ndetse no mu mujyi wa Kigali, nizere ko Imana ikibarinze, abadiaspora mwese. Ndabasuhuje Imana ikomeze ibane namwe ibarindire aho muri. Nk'uko bisanzwe rero ni kuri Good Life Cyiza TV aho tubanyuza ibiganiro bigiye bitandukanye, urukundo, iyobokamana, siporo, n'ubuzima muri rusange. Ibyo biganiro byose tubibanyuzaho buri wese akareba icyaba kimufitiye akamaro. Ikindi kandi burya ntimukibagirwe gukora subscribe, share ndetse na like kugira ngo bidutere imbaraga zo gukomeza tubagezaho ibiganiro. Uyu munsi rero nifuje kubagezaho ikintu gikomeye mu buzima. Sinzi nimba nanjye kitari buntushe, ariko ibyo ari byo byose abafite umutima woroshye nkanjye kirabatusha. Ibintu icumi bibabaza kurusha ibindi mu buzima ni uko wahangana nabyo. Murumva byanze bikunze tugiye kuvuga ibintu bibabaje. Si uko ari byo gusa biba bibabaje, ariko uyu munsi nabahitiyemo ibintu icumi bibabaza kurusha ibindi mu buzima n'uko wabasha guhangana nabyo n'uko wabasha kubana nabyo. Ibibabaza byo biba ari byinshi pe, biba ari byinshi byinshi cyane, bidustresa, bidukomerekereza imitima, ariko tukabasha kubimanajinga tukabibamo kubera Imana umutima uba yaraduhaye wo kwihangana. Reka rero turebere hamwe ibyo bintu icumi bibabaza mu buzima. Icya mbere, urupfu rw'uwo ukunda. Hano biragoye cyane kubisobanura kuko nta muntu sinzi utagira umuntu akunda. Iyo umubuze rero kiba ari ikintu gikomeye. Ushobora kuba ufite umufamiliya ukunda, inshuti ukunda, ababyeyi bo ni ngombwa ko tuba tubakunda. Muri abo bantu bose iyo umubuze wumva ari ikintu kigukomeranya cyane. Ku isi yose ubanza gupfusha, ari cyo gihe kigora umuntu gucamo. Gupfusha ni ikintu kigora mu buzima kuko ubuzi ko umuntu agiye atazagaruka utazongera kumubona kiba ari ikibazo nyine kigukomereye. Iyo hari umuntu hafi yacu upfuye, twumva amarangamutima ndetse tukumva dukomerewe no kwibona cyangwa kubona umwanya wacu mu isi umuntu atayiriho. Wumva usigaye wenyine, wumva kubaho ku isi bikubihiye. Agahinda no gusuhuza umutima ni urugendo rukomeye rutari rumwe kuri buri wese. Kubana n'ibyiyumvo cyangwa igitekerezo k'uwo muntu wakundaga yapfuye bisaba kwihangana, kumva ndetse no kwigirira impuhwe ubwacu, kuko utigiriye impuhwe wanakwiyahura, wakwicisha inzara, mbese wakora byinshi bitari byiza ku buzima bwawe kubera icyo kintu gusa kibaye. Ariko hamwe n'Imana yaduha umutima wo kubyakira, wo gukomera, kandi tugakomeza kubaho dushikamye. Kwakira ko umuntu wakundaga, umuntu ukunda cyangwa akundaga apfuye, byo ni ibintu bikumaramo igihe. Hari yego wenda twibagirwa vuba, ariko hari umuntu uba ari ingenzi mu buzima ku buryo ashobora gupfa kubyibagirwa bikakunanira, kumwibagirwa bikanga. Ibi bintu binyibutse, si no kunyibutsa kuko njyewe hari umuntu nari mfite nakundaga
n'uyu munsi nk'iyo tugize iminsi mikuru mu mufamiliye n'iyako wanjye n'iyo tugize iminsi mikuru nkabona turishimye nkabona atarimo mba numva nyine hari ikintu mbuze muri njye cyangwa se iyo mpuye n'ikintu cy'ikibazo gikomeye niwe muntu uhita unza mu bitekerezo mpita ntekereza ati ubu ngubu anko wanjye iyo haba ntabwo biba bigenze bityo anko wanjye iyo haba ibi birori biba byabaye byiza kurushaho anko wanjye iyo haba simba meze gutyo uyu munsi nkakomeza guteka umutekereza nta na rimwe njya mbura kumutekereza kandi ntabwo ari ibintu nishakamo cyangwa nihingemo igihe cyose mpuye n'izo ka ebyiri mpita mubona mpita numva mutekereje mu mutima urumva rero byanze bikunze hari ikintu kinini iyo ubuze umuntu wakundaga utakaza mu buzima cyangwa se uhora wibuka bikugaruka murumva sinjya ntabwo nagira bya byishimo birenze ngo mbure kubona anko ko turi kumwe mpita mbona ko ahari pe nkumva ko ibyo birora birimo noneho kera bwo ntabwo najyaga nemera ko yapfuye kuko najyaga hari n'igihe nabonaga nk'umuntu avuye mu modoka nkabona niwe neza neza nareba neza nkahita mbona siwe numva agahinda ariko nyine hamwe n'Imana iduha gukomera tukaba muri ubwo buzima kabone niyo wamwibuka ukavuga ngo iki gipfuye kuko adahari ibi bigenze bityo kuko adahari ariko urupfu ni ikintu kibabaza ariko cyane reka tubiveho kamvuge ikintu cya kabiri kibabaza cyane mu buzima gutana burundu n'uwo mwashakanye ibi bintu byo gutana n'uwo mwashakanye ni ibintu bishegesha umutima ni ibintu bibabaza ku buryo ujya kubyakira hashize igihe kirekire kuko urumva umuntu muba mwarabanye muri urwo rugendo rw'urushako bikagera mu gatandukana ni ikintu kinini gikomeye ku buryo kubyakira uba wumva warashegeshwe warasahaye urwaye kandi utarwaye ni ikintu kibabaza pe nari ngiye kuvuga kurusha ibindi ariko nacyo ni ukurusha ibindi kuko turimo kureba ibintu icumi bibabaza cyane mu buzima kurusha ibindi kenshi bigukubita hasi bikagusubiza inyuma iterambere ryawe rigasubira inyuma kubera agahinda ko mu mutima kumva nta kivuriro gifite kumva waragambaniwe no kumeneka umutima nyine kumvura babaye kumvura zahaye n'ibindi byose nyine bikugiraho ingaruka pe urumva uba ufite sitati witwa ko ufite umugabo ufite abana abantu bose nyine bazi ko washatse noneho iyo mutandukanye rero uba ufite ubwoba bwo kuba wenyine umara igihe nyine ufite ubwoba bwo kuba wenyine kwibana mu nzu wenyine kuba nta muntu uri bubwire umuri buganire kwa kundi nyine mwabanaga n'umupatina wawe ni ibintu bigoranye kubyakira kwibaza ibintu byose abantu baravuga ni ukwipapuka ni mama ariko nibyo kuko usigara wibaza ibintu byose aho wari ufite umuntu mubifatanyije ni ikintu rero kibabaza kigoranye kubyakira pe uzakubwira ko yatandukanye n'uwo bashakanye agahita abyakira azaba akubeshye kuko urashenguka usubira inyuma ugera ukabyakira yego wenda si kimwe nko gupfusha kuko gupfusha uwawe wakundaga aragenda ntuzongere kumubona icya gatatu kwimuka cyangwa kugurisha inzu wabagamo simpe no kwimuka uri umuntu mukuru
n'umwana iyo ugurishije ahantu mwabaga n'abana birabakomeretsa birababaza. Baba baramaze kubaka ubumwe n'abandi bana bo muri iyo karitsiye, kuhimuka baba baramenyereye nyine ko ariho imuhira, ko ariho iwabo. Kwimuka rero nabyo ni ibintu bibabaza cyane. Mu byerekeye ubukungu, kwikorera umutwaro w'ideni rya banki ukaba uri mu bihe utamenyereye by'urugendo, sharwa hano na hariya rwo kugura cyangwa kugurisha, aho kuba kwimuka buri kanya, kugura buri kanya, kugurisha inzu utuyemo bitera stress pe. Yewe na ba bantu tuzi nk'abantu batuje kurusha abandi mu muryango mugari, imibanire igaragaza ko Abanyamerika 40% bavuga ko kugura inzu ari cyo kintu cyababayeho mu buzima kikabashagaraza ubwonko kurusha ubundi. Ibaze nyine kugura inzu aba yumva ari ikintu kigoye kimushagaraje nyine kurusha ubundi buzima bwose yabamo. Icya kane, indwara ikomeye cyangwa imvune. Iki kintu kibaho kigahindura ubuzima, gishobora kutugiraho ingaruka mu buryo bwinshi bukomeye. Ubushobozi bwacu bwo kubona imibereho ndetse n'uburyo dusanzwe tumenyeranyemo kugira uruhare no gutanga umusanzu wacu mu muryango mugari bishobora mu buryo bwihuse kugirwaho ingaruka. Indwara ikomeye cyangwa imvune. Kurwara bikomeye nabwo ni ikintu kibi. Kurwara bikomeye ntubashe gukora, ntugire ikintu wakwimarira, ntugire ikintu wamarira undi, ugahora uteze amaboko ku bandi. Reka mbivuge gutyo, urumva nyine iyo warwaye indwara ikomeye nk'imvune cyangwa indi ndwara ikomeye itatuma ushobora kugira icyo ukora, uhora utegereje icyo abandi baguha. Nimba hari ikintu kivuna ni ugusaba. Niyo waba uri muzima ugahura n'ingorane, ugahura n'ikintu gituma usaba, burya ujya gufata umwanzuro wo gusaba kuri ya poe ya nyuma. Ariko niko njyewe mbitekereza nk'uko niyumva. Gusaba kuri njyewe ni ikintu kingora kuba nabwira umuntu ngo nk'iki ngiki. Ndahatana nkarwana, nagira amahirwe Imana ikanshoboza icyo kintu nkabona kirakemutse. Ngaho ibaze kurwara ukicara utegereje ko abandi baguha, ukicara utegereje ko bakugurira imiti, ukicara utegereje ko baguhahira, ukicara mbese ni nko guhora usaba abantu bakakwinuba ibintu. Yesuwe nyagasani tabara bawe. Imana ijye idufasha iturinde izo ndwara zose zituma tutagira icyo tubasha gukora, kuko nacyo ni ikintu kibabaza mu buzima. Ukabona wabashaga gukora ntukibasha gukora, usigaye wirirwa usaba. Nyagasani, ni ibintu bibabaje ariko ku rugero rwo hejuru. Ikintu cya gatanu, gutakaza akazi. Kuba wari ufite akazi ukabona urakabuze. Kubura akazi wari ugafite iyo bikubayeho, bisa naho utakaje igice kinini kimwe mu bikuranga, cyane cyane muri iyi si ya none. Kuko iyo ufite akazi uba ufite adresi, umuntu ashaka kukubaza ukora he ukaba wahamubwira. Ariko se nuba wirirwa mu rugo umuntu arakubaza ngo ukora he, umubwire ko ukora he? Mu gikoni ko wirirwa utetse? Akazi dukora nayo iba nacyo kiba kiri mu kituranga. Iba ari adresi, iba ari ahantu umuntu ashobora kukubariza, iba ari kimwe nyine mu bintu bikuranga. Uzacunge iyo uhuye n'umuntu mudaherukana, ikibazo cya mbere akubaza arakubaza ngo ukora he. Urumva icyo kintu kitari mu bintu bikuranga, ukora he cyangwa ukora iki? Ibyo ni ibibazo bibiri bijyana. Ukora he, ukora iki? Kubura akazi bigira ingaruka ku bushobozi bwacu bwo kugira icyo twiha cyangwa duha abantu, duha umuryango wacu. Dukora ubundi kujya tubeho, tuzamurane nk'imiryango yacu, abari hasi tubazamure, dufashe inshuti zacu.
nta kindi dukorera dukora kujya tubeho abadukikije babeho neza imiryango yacu tuyizamure. Kubura akazi rero birema kumva udatekanye cyangwa se ngo mbese birema ikintu cyo kutamenya uko ejo hazamera ndetse bikazamura cyane kumva utudatekanye muri twe. Wibaza uko ejo hazamera udafite akazi ukumva udatekanye stress. Kubura akazi ni ikintu kibi, niyo mpamvu nimba ufite akazi ugomba kugakora neza nyine ukirinda kukica hahandi ugasigasira kuko karagutunze. Kandi buryo dukoreye neza abadukoresha barunguka bakaduhemba neza tukabona amafaranga yo gutungisha imiryango yacu. Niyo mpamvu umuntu ufite akazi gafate neza ugakore neza, nta mpamvu yo kwica akazi. Tujye tugerageza gukora neza akazi tuba dufite kugira ngo tubashe kubaho twe n'imiryango yacu. Icya gatandatu, urugo. Bajya bavuga ngo urugo ni ishuri umuntu yiga ntarangiza, ntabwo ari nk'aya mashuri twize tukarangiza. Urugo rero ni ishuri umuntu yiga ntarangiza, ukarinda upfa ukiga. Yego, urugo ni ikintu cyiza ariko kijagaraza umutwe. Ko urugo rukurura ibyiza kandi rugakurura na stress. Ibyo bintu uko ari bibiri mu rugo bibamo. Urugo kurwubaka bitera impinduka ku bantu babiri babiyemeje kubana. Urumva nimba uhuye n'umuntu kamemu ntimuziranye. Ntimuziranye, ntimuri abana mu nzu, mugomba kwigana, muri abana mukigana kugeza umwe amenya undi, kandi ntabwo bijya bipfa gushoboka. Ntabwo wapfa kumenya umuntu ijana ku ijana kuko ni umwana wibyariye, ntabwo uba umuzi ijana ku ijana. Rero bishobora kugorana cyane kwiga kubana n'undi no kumenya icyo kuba umwe mu bashakanye bisobanuye. Rero impamvu tuvuga ko ari ikintu gikomeye nacyo, hari ukuntu ushakana n'umuntu inshingano zikiyongera, noneho bya bintu umuryango wari ukwitezeho bikagabanuka, ugatangira kubana n'umuryango nabi. Bya bintu wabahaga kera utarashaka bakabibura, ugasanga mubanye nabi. Kubera iki? Kubera bya bintu wabamenyereje ntabyo babona. Kandi nawe rero inshingano zawe zamaze kwiyongera, nta kundi wabigenza, nta n'ahandi wabihungira. Urumva rero ko nabyo ari ibibazo nyine umuntu aba yikoreye. Urumva nyine nimba umaze gushaka ukabona umuryango utangiye kukwanga kubera za nshingano zawe zahindutse, ibyo wabamenyereje ntabyo babona, birakubabaza kurusha ibindi mu buzima. Wari uzi ko ugiye kubaka urugo ukamera neza ukabana neza n'umuryango, ukabona birahindutse umuryango ntimubanye neza. Ntacyo urumva cyakubabaza, bikanakubabaza ndetse kurusha ibindi mu buzima. Kuko umuryango ni ikintu gikomeye, umuryango ni abantu bawe mbese ba hafi, ku buryo ari bo witabaza iyo uhuye n'ikibazo. Kumva rero ngo bakwanze kubera urugo ni ikintu gikomeye, ni ikintu kikubabaza mu buzima. Kandi wari uzi ko ugiye mu byishimo, aho kujya mu byishimo hakazamo n'icyo kintu cyo kuba umuryango ukwanze. Urumva rero nacyo ni ikintu kibabaza cyane mu buzima. Icya karindwi, menya gutoranya ibigukikije. Kumenya gutoranya ibigukikiza rero birimo kumenya gutoranya ibigukikije, ibikwegereye, ibikuri iruhande. Abantu muhorana, abantu mukorana, abantu mugendana, kumenya kubatoranya, ukamenya inshuti za nyazo n'izi cyangwa se izitari za nyazo n'izi. Kumenya mbese abantu bagukikije. Burya ubwonko bwacu bumeze nka eponge, bukaba bumira
ibyo tubwegereje hanyuma kiremera isi yacu y'imbere wikuyeho. Ufata ubwonko bwawe ukabwegereza abantu batuje b'abanyamahoro beza n'ibigukikije bisasa bityo. Ibyo rwose ubwonko buzabimira bunguri cyangwa nk'uko itorosho imira amazi, kwa kundi winika itorosho ihita ifata amazi menshi. N'ubuha ibitandukanye n'ibyo nibwo buzakira. Icya munani, shyiraho imipaka na nyirantarengwa. Kumenya ibintu ushobora kwirinda mu bihe njagaraza bwonko, mu bihe nyine bikaze, mu bihe bigoranye, mu bihe bya stress, ni ingenzi cyane. Kurinda ingufu zawe ugashyiraho umupaka na nyirantarengwa, kandi ukabigumaho utagamburuzwa cyangwa ngo uhungabanywe n'utuyaga dushye twose, ni ingirakamaro cyane. Ntacyo bitwaye kwishingira igiti ukivugira wowe ubwawe n'icyo ukeneye abantu bazumva. Nibatabyumva kandi birashoboka ko ari bo mpamvu ukwiye gushyiraho imipaka. Ugomba kwimenya ubwawe ubundi ukirinda ibintu bigustresa, kuko ibistresa kuri iyi si ni byinshi. Rero ugomba gushyiraho imipaka. Icyacyenda, humeka, tekereza, ukore na meditasiyo. Shaka akanya ko kuva mu byo urimo witekerezeho ubwawe, hanyuma wiyuburure, wirefreshinge, wiyuburure nyine, ute bya bindi byose byari bikujagarashe. Hari inyigo nyinshi zivuga ko guturisha ubwonko ugatekereza bihindura imiterere y'ubwonko n'ibikorwa byabwo mu bice byabwo, bifitanye isano no kwita ku bantu no kugenzura amarangamutima. Hindura imiterere y'ubwonko bwawe ubujyana heza haruta uko buteye ubu. Icyacumi, shaka ubufasha bwiza. Ntuzashakire ubufasha ku muntu uzi utari mwiza, ku muntu ugira imico mibi, ku muntu uzi neza ko ntacyo yakumarira. Shaka ubufasha bwiza. Ihuse n'abandi, mumarane igihe nk'inshuti, umuryango, izi groupe tubamo. Birafasha, bifasha kwivura stress, bigufasha gutekereza neza ukaba wakwibagirwa ibyakubabaje, kandi wumva utekanye, ukumva uruhutse. Byongera nyine ubushobozi bwo guhangana na stress, kuko iyo uri kumwe n'abantu ukunda, famiye, inshuti, aho nyine mu matsinda muba muri mu bindi, mutekereza ibindi byiza, ukibagirwa imijagararo yose, umubiri wawe ugakora neza, ugatekereza neza. Ngibyo ibintu icumi nababwiye bibabaza kurusha ibindi mu buzima, ni uko wahangana nabyo. Ndakeka ibya nyuma bibiri ariyo nama y'uko wahangana n'ibi bibazo bibabaza mu buzima kurusha ibindi. Ni kuri Good Life Cyiza TV rero tubagezaho ibi biganiro. Ngaho nimukoreshe ku bakunzi nkuru mbagejejeho, mukore subscribe abatarayikora, bayikoze namwe mwibuke mukande kukazogera, kugira ngo ikiganiro nkoze kijye gihita kibageraho mutiriwe mujya kugishaka kuri channel. Iyo wakoze kuri kariya kazogera, ikiganiro cyose kigiyeho uhita ukibona. Murakoze rero, Imana ibarinde. Naho ubundi bitubabaza byo muri ubu buzima ni byinshi, ariko kandi n'Imana tubasha kubicamo. Nawe ubabaye, uhangayitse, ufite ibibazo, humura, Yesu arahari kandi arakuzi. Ibyo byose igihe kimwe bizakemuka, nawe wongere utuze, umere neza, kandi Imana ibane nawe. Ndabakunda mwese, murakoze cyane. Ciao.